muziko mbere icyumweru cy'icyunamo cyabagaho ugasanga ibintu byose imirimo yose yafunzwe. Turifuza ko kwibuka bitaba igikorwa kibera abanyarwanda umutwaro, ahubwo kiba igikorwa gituma amateka igihugu cyanyuzemo azirikanwa, buri wese akayazirikana, ariko n'icyerekezo cy'igihugu cy'uko buri wese yubaka n'igihugu kigatera imbere bijyana bigakorwa. Ariyo mpamvu rero twakoze ikiganiro kimwe kizatangwa ku itariki zirindwi umunsi wo gutangiza icyunamo mbere ya saa sita, kigatangira saa tatu mu midugudu yose. Aha ngaha ho imidugudu yose igomba kucyitabira kuko ntikivunanye, ni ikiganiro kimwe, kandi noneho n'igikorwa cyatangiye cyo kwibuka Jenoside kinatangizwa no kunamira abazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Cyunamo niko bivuga, cyunamo giteganywa n'itegeko. Minisitiri w'Ubumwe bw'Abanyarwanda ariko havuga ko ibikorwa by'imyidagaduro ndetse n'imikino y'amahirwe bibujijwe mu cyumweru cy'icyunamo. Icyakora siporo cyangwa se imyitozo ngororamubiri umuntu akora ku giti cye izakomeza.